Twari twiciriyeho tubona ibintu byakomeye ni nayo mpamvu turimo turagenda tuhasatira ngo natwe tumenye ibintu byabaye Urumujene nkanje umvase ese koko tuvugishije ukuri umva uvugisha ukuri uvugisha ukuri ituru wemeye 10 ose mani nka urambaza ikimana nibyo nje reka nkubwiza none se nge tunavugisha ukuri umuntu nge naya mwemerere ndayafite niba yakoze maka nge nari nyafite mu ikofi guri cyagerarimo ndabizi neza urumva zana aya mani divano umvase umva nge mbabwire umvase urafanga ya mayi umvase ibi bintu bavuganye umvase umvase sister umvase mani mereze ibyanjye ese wa mereje ibyanjye mani umvase sister umvase umva umva tuvugane uyu muratumira umvase umva umvase none se umvase umva nge nkwiburetse kwirukanka nkwibarize umvuretse umva buretse umva murayiko abarayiko umvurata sister umva nge nkwibarize amereje kofi yanjye mara aba bantu uko umvase ibyo tubasanze koko niko byagenze ndashaka icyo ndashaka ibyangombwa byanjye nge ndashaka ibyangombwa byanjye mara umva oya nge ndashaka ibyangombwa nge nkwibarize sibyo mwumvikanye kandi ibyangombwa umvase kubona ibyangombwa ni ibintu umvase guhenda bira amafaranga imani nge kandi nge umva ibyangombwa birahenda barabiguha umvase barabiguha nicyo kintu natwe tubereye aha natwe nicyo kintu tubereye aha nukuvanga ibyangombwa byawe na hantu birajya na hantu sister umva ratangiye nkwibariza uyu muntu ibyo mwumvikanye sibyo no gutwara ikofi cyangwa yari amafaranga yego n'umugore uyu mugabo bakuru byagiye none se ko ibya none se mukabari njye na basi nimwe ibyangombwa ibyangombwa se amafaranga nyemere ari he sister sister umva se umva nawe tuvugane umva twivugane sibyo umva se umva se umva tubanze tuvugane uguri kugira nawe nguheho oya nta amafaranga nshaka ahubwo mwebwe basi mumufashe ibyangombwa ibyangombwa birahenda ahubwo mva nkwibariza sibyo aba bantu ko ari babiri ibyo basanzemo natwe byo nibyo bintu twabasanzemo ese aba bantu bumvikanye ko ari babiri bumvikanye bazanye nicyo hari aho none se bari bari kumwe none se kwa turimo twinwera byeri
Ngashaka waki waki niki niki. Umva ndabasabye umva mwihangane waje ukamfasha we ko munaziranye. Umva mbasabe akantu gatoya. Wayamuhaye niba mwikofu ufitemo amafaranga kugiye bakujyane n'ibyangombwa burabira he nge amafaranga twatwumvikanye harimo hari urumva nuko atari kubasha kunyuma wambabariye ngiye ukamereza iyo kofi yanje nirimo nayo amafaranga yo ngayo nagara yanje urumva ngiye nkagenda nkakwereka yanje rimo hari anago isiza yo nagara umva se tuvugana Umva sister, umva rata tuvugane, sibyo? Umva mujye mwumva umuntu. Ubuse mani mwasi mwabashije kunyumva ariko sima nyene uri ku muryango umva akugira ngo mu Rwanda umva mwihangane, mureze tubanze tuvugane sibyo ikibazo gikemurwa n'abaturage ikibazo gikemurwa n'abaturage banze ubyumve sibyo natwe twahageze sibyo ahubwo umva ko ibintu bimeze kubana ke mwabyishike rye mwashiragaho kamera ko mwashizeho rero bireka birangire ko none nagize imbere tangaza makuru mwambonye iyo mbaye umugabo arashaka kumenyera nshora ko nubura hanga wanga geraho ihute umva nyene none se muramwirukanye yego sibyo niba mona mwirukanye namwe mutano ngo kamera bwa nyone umva se tuvugana umva tuvugane mpaye nkarwewe aha ndabona rero batwirukanye natwe dutegereje tubonye wa muhunga subirayo dutegereje yuko wenda natwe twabona garuka situzi ikintu bigiye kugenda n'abagiye kumusubiza amafaranga ntago tubise tubonye nubundi ba ndabona bamusunitse umva brother umva nyine tuvugana nawe uri niho biteye mana amafaranga yange sibajyanye umva ntago ari njye biteye ahubwo umva ngiye nkwibariza umva nyine ngiye nkwibariza sibyo umva ngiye nkwibariza sibyo abari abakobwa ubundi musanzwe muziranye nyine ndabyumva ariko usanzwe n'ubundi unabagura usanzwe n'ubundi ubagura umva nyine ngiye nkwibariza umva se uretse kugenda sibyo se jya uganira n'umuntu sibyo turangana ntago ngiye nkuruta sibyo kuko nawe kese ukuyemo nanjye ejo banayigwamo sibyo umva tuganire ahubwo amafaranga ko bayajyanye bavugaga yuko atari ay'abandi sibyo ese ubwo nyirayo uramubwira iki none se ubwo nyine urumva ndi bwavuga iki ubwo tuvugana ngiye kwa mudugudu none se ugiye kwa mudugudu ako nyumva umva nyine wowe niba nagiye no kwa mudugudu sibyo se none se ubwo uragenda basi uvuga ngo umva nyine tuganire nyine ndabyumva yuko ikofi yawe nta kintu gisigaye sibyo none se niba ugiye kwa mudugudu none se umudugudu uramubwira ngo nawe nagiye mu ndaya ngo baranye ahubwo umva se ubwo basi umva wowe ikintu cya mbere umva ni ukuvuga ngo ibibazo bikemurwa n'abaturage sibyo kandi abaturage turahari ubwo ngubwo uretse kubeshya sibyo uri muri rukanka tutanaganiriye uri umuntu w'umusore nanjye iyo kese uguyemo nanjye nayigwamo ugire mu biki urabona ibintu rwose ngiye mbonye rwose nagiye ngo agiye kwa mudugudu ubwo ntago tuzi ukuntu dutegereje ibintu bya kabiri ikintu twe tugiye gukora umva nawe tukwibariza sibyo turumva ngo uriya muntu mwari muri kumwe ntago tumuzi nawe ntago tukuzi ngo ariko ngo agiye kwa mudugudu sibyo ni ukuvanga ikibazo akijyanye muri leta mumujyanye amafaranga ngo amafaranga ntago yaraye ntago yaraye sibyo ibyangombwa bye n'ibyangombwa ngo mwabisigaranye kandi icyo ni umva nyine tuganire mwumve ariko tuganire mwumve tuganire umva tuganire ntago ibyo bintu nyamara ibyo bintu
Nyamara ushaka wakumva tukaganira. Umva twaganira. Rero nyamara twaganira. Rero bakunzi, bakunzi murabona ukuntu ibintu birangiye. Ntago natwe tuzi ibintu bya kabiri.